Ntari nibagirwa rero ku bantu bari bashatse gusaba inguzanyo yo gukora ikizamini cya IELTS. Ndi kuvuga ngo abantu bamaze gukora ikizamini, umuntu umwe wenyine niwe umaze gukora icyo kizamini. Abandi nagiye mbona amatariki yaragiye agera batari babona umwanya wo gukora icyo kizamini. So ni ukwihangana rero, kubera ko abantu baapplyinze ari benshi. Ni kuvuga ngo itariki ya deadline wahawe igeze, password ibiti be expired na username bigahabwa undi muntu nawe ukurikiyeho. So ni ukuvuga ngo rero mutegereze aba matariki mwahawe uko akurikirana, niko uzajya ugenda ukora iyo test. So ni ukuvuga ngo ikindi cy'ingenzi ugomba kumenya ku bijyanye n'iyi test kugira ngo uhabwe inguzanyo, byibuze ugomba kugira amanota ari hagati ya 7 na 8 kugira ngo ube siriko icyo kizamini uzagitsinda. So wowe uri testing aho ngaho online, ukora ikizamini cya listening na reading, ubundi ukareba aho uhagaze. Iyo ugize hagati y'amanota 7 na 8 uba uri ready yo kuwatsinda icyo kizamini rwose, nta mpungenge. So ni ukuvuga ngo rero umuntu wese uzitestinga akagira hagati y'ayo manota ahita anyoherereza email. Ni ukuvuga ngo iyo urangije ukora send results, iyo ukoze send results zihita ziza kuri email nashyizeho. Ni ukuvuga ngo ikindi nawe kuba wakoze screenshot ushobora guhita unyandikira ukazinyoherereza screenshot, noneho tugahita dupanga ukuntu noneho uhita ubona iyo nguzanyo kugira ngo ukore icyo kizamini vuba, ubundi ukomeze procedure yo gukomeza gushaka akazi. So ndumva rero nta kindi kintu kigoye kirimo, ni ugutegereza iyo tariki yagera ubundi ukakora ukitestinga. Ikindi ku bandi bantu bafite ubushobozi bo mwakora icyo kizamini mukaba muri ready yuko mwakwa applying utuzi utwo ari twose bitewe na kampani nzajya mbona zo kubashyiriraho ziri gutanga akazi ku banyamahanga, kuko iyo certificate ni ingenzi cyane. So dukomeje rero, ndashaka ko muza kohereza CV zanyu muri iyi kampani. Iyi kampani nayo itanga akazi ku banyamahanga. Link nabashyiriyeho iri buze kuza guhita ibazana kuri iyi website yabo. Ni ukuvuga ngo muri buze kuza guhitamo iyi position ya Certified Nursing Assistant. So Certified Nursing Assistant ni kimwe n'abantu bize Continuing Care Assistant, bakoze training ya Continuing Care Assistant, cyangwa abantu bakoze training ya Personal Support Workers, kimwe n'abandi bantu bakoze training ya Personal Support Workers, bakoze Continuing Care Assistant, bakoze Patient Care Assistant. So ni izo iyo certificate requirements ni zimwe, job duties ni zimwe. So ni ukuvuga ngo umuntu wese ashobora ku applyinga kuri iyo position ufite iyo certificate. So ni ukuvuga ngo rero muze kuza kuba ariyo mu applyinga aho biroroshye cyane, uraklikaho kuri apply bakuzanira aka form karoroshye ukuzuze. Noneho nuza kumanuka hano hasi uri buze kuza kubona aho bari bugusabe ko uploadinga CV waza kuza kuyifatanya na cover letter kugira ngo uze kuza guhita uyohereza ari ikintu kimwe, ari document imwe. Ikindi ntabwo igomba kugeza kuri megabyte, kurenza megabyte 50. Ntabwo ntekereza ko CV na cover letter bishobora kugeza kuri izo megabyte, just in case ntibirenga izo megabyte. Ikindi hano ntararenga hano ku bantu bashaka CV iri muri style ya Canada cyangwa CV iri kuri standard ya systeme zo muri Amerika no muri Canada kugira ngo systeme ibashe kuzisoma. Ni kuvuga ngo link imba nashyizeho hasi itiguha access yose yo kuba wa downloadinga CV yanjye na cover letter, ukaba ari byo ureberaho ubipanze. Ni CV isanzwe n'ubundi, ni ukuvuga ngo icyo ukora wowe ni ukupanga CV yawe nk'uko nguko iyo ngiyo ipanze ku murongo nta kindi. Nurangiza ku uploadinga uri gukirike submit, ubundi utegereze ko bazagukominika cyangwa bazaguhamagara kugira ngo mukomeze n'iyo procedure yindi. So nta kindi kintu rero kirimo kigoye, mugerageza amahirwe. Wagira ikibazo waze kubaza utubaho muri comment. Ikindi muze gukora research neza, murebe kuri iyo site mbere y'uko mwaplyinga, mumenye ibyo muza gushyira muri CV yanyu, urebe bakeneye job description zimeze gute kugira ngo uze kuzihuza n'izo uraba washyize muri CV kugira ngo bize kuza kuguhesha amahirwe y'uko baba baguhitamo bakaguha akazi. Sawa rero, mugire ibihe byiza. Bonne chance, good luck, all the best ku bantu muri buri buze kugerageza. Ubwo naho utahabaye.